ngatekereza yuko uyu munsi ubwo turi aha ngaha ni ikintu gikomeye cyane kuba turimo kwibuka Patrick Karegeya. Iby'iwacu ni amahano numvise ubushize none bavuga uretse n'ibyo by'urupfu ngo bagira n'umuriro. Uwo muriro bamwe warabatwitse barashya, abandi ngo babajyana muri gereza bakajya kuwota, abandi ubu turi no hano tuwuhunga. Izi ni ingendo twakoze mu buryo utategura utagize butare ukagera aho ngaho ukavuga uti ugashakisha ukuntu wagenda. Numva rero icyo ngicyo n'ibibazo by'igihugu cyacu. Bavuze ibijyanye by'umuriro, ibijyanye n'umuriro byanyibukije inkuru nari narigeze kumva kera. Hari igihe bavuga ikintu ukumva ubwenge bwawe bwibutse ikintu. Ni inkuru ngo y'abayobozi batatu b'ibihugu bahuriye ahantu umuriro, ngo noneho ariko bagezeyo ngo baza kwifuza kugira ngo bahamagare mu bihugu byabo. Umwe ngo yari uwo muri Amerika ngo ahamagaye ngo avuga iminota nk'ibiri, baramubwira ati ariko uhamagaye kure, bamucanga amadolari ngo miliyoni eshatu. Uw'i Burayi we ngo ahamagaye none ariko yirenza ngo ahamagara nk'iminota nk'itanu, we baravuga ati ewe wakabije amayero miliyoni icumi. Haza n'undi ngo wo muri Afurika igihugu ntavuze ngo arahamagara, noneho aravuga arisanzura amasaha atandatu ngo bamuhaye fagitire, bamuha fagitire y'amadolari atatu. Biramutangaza atatati ko byagenze gute ko nakabaye. Numva yuko batuya umura ntabwo twibeshye, bati actually we icyo wakoze it's not a long distance call, it's just a local call. It's like when you call from hell to hell, there is no reason kugira ngo fagitire duhere. Ibyo baganiraga ubwicanyi, barimo kuvuga yo dosiye runaka ya Munyangire, ariko ino hari byamunara bya nyirarureshwa tugomba gutanga vuba vuba tugakemura ibibazo. Simbizi afite imisoro n'ibindi nk'ibyo ngibyo, mugende mukore dosiye n'ibindi nk'ibyo ngibyo. But no, actually it's not even about making a local call. Even the issues you've been discussing, they're just local issues. Those are hell issues. Icyo ngicyo rero noneho kije kimeze uko nguko kiraza gukora iki? Kiraza gutuma nyine hari ibintu abantu bakora bakaba barimo kuzana umuriro mu gihugu. Iyo igihugu cyicaye ugasanga ubwicanyi bwahawe icyicaro, abantu babacanye umuriro. Iyo igihugu kibayeho aho ngaho ugasanga ubujura, abantu ibya rubanda birimo kwibwa ku mugaragaro. Abarimo kwenyegeza umuriro kuzagezaho umuriro wakiyukagurumana, kubera yuko ibyo byose abantu bagiye babikora ari amahano bari aho ngaho bakika ngo barimo kubaka igihugu. Uyu munsi dutekereze ku gihugu cyacu. U Rwanda ruri mu bihugu bikennye cyane cyane ariko. Niyo mpamvu iyo bicaye actually hari aho sometimes mu statistics zabo hari aho bagira bakaba accurate. Hari aho ngo bigeze kwicara baravuga ati ariko ibintu iwacu birakaze. Uzi ko iyo dutumije ibintu mu mahanga bifite agaciro k'amadolari atatu, twebwe ibyo twohereje biba bifite agaciro k'idolari rimwe. Bivuze iki? Ni nk'uko waba uri aho ukaba ukorera amadolari igihumbi ku kwezi, ariko wajya kurya ukarya bitatu. Wabaho ntabwo bikunze. Icyo ngicyo rero ikintu bishatse. Ikitumanzanye urwo rugero ni iki? Ubu koko niba ari uko igihugu giteye, ikintu twari tugiye kujya twexporta tujyana mu mahanga ni urupfu. Aho kugira ngo uri mu Rwanda noneho wumve umuntu ari hehe urohereza y'urupfu ngo agiye gupfa. Ngo kuko Karegeya yapfuye kuri iyo business to me mbona iri useless yo ku exporting urupfu mu mahanga. Rwohereza yifunge ngo bagende bajye kwica, niko barize inde bapfuye, niko basendashonga bapfuye, nibyo byo kohereza urupfu mu mahanga. Ariko nge ndavuga ngo ubundi biteye isoni, sinibwira yuko icyo ngicyo hari umuntu wakaba yumva yuko gikwiriye igihugu cyitwa yuko ari igihugu cye. Mu bihe byashize
Habyarimana yigeze kuvuga ngo we n'intera hamwe ngo bazambara ngo bamanuke. Ariko bongera ngo niba ruko iterambere na technology byari bitarakomera cyane ntabwo bateganyaga ko bazamanuka ngo bagende bagere kure cyane. Ntabwo njye numvaga yuko nyuma y'ahazaza umuntu akamusimbura we akambara abo bamanukanye sinzi niba ari intore cyangwa niba ari icyungo bagende bazajye kugera no muri za Afurika y'Epfo bajya ngo no kujya kwica umunyarwanda kujya kumena amaraso kujya kuroga kujya n'andi mahano nk'ayo ngayo yose. It's a shame. Abasenga ni musenge. Ntabwo ari ku gihugu kigomba kubaho. Ntabwo ari ku gihugu kigomba kubaho kandi nibwira yuko bisaba yuko tubyanga tukigisha abana kubyanga kuzageza igihe hagira icyo dukora. Niyo mpamvu ibihugu bituma bidatera imbere. Ntabwo ushobora kuba ufite iyo migambi muri wowe yo kumanuka ujye epfo iyo ngiyo ijyanye y'urupfu ngo hanyuma none ejo ubukungu buzazamuke bwazamurwa n'ikizi. Actually nta nubwo byagendana gahunda zo kumanuka no kuzamuka ntabwo byakunda. So uhitamo kimwe. So ntandukanye n'iby'abandi babona njye mbona birimo kumanuka. Kandi igihe twateganije kuzamuka tuzazamuka izi cheap business z'umuntu utumva ibintu kimwe nawe ukajya kumwica nkibuka ko icyo gihe tuzaba twazivuyemo tukagira aho tujyana igihugu kandi heza. Njyewe ndi umwana nakuze bavuga ko Habyarimana ngo yagize yavanye u Rwanda mu rwobo. Niyo radio yajyaga kuvuga nyogokuru nakuze ababyeyi bari bari kuhari igihe nabari kwa nyogokuru akaba umuceceka umuceceka umubyeyi agiye kuvuga tugaceceka akavuga nabuze se ati yavanye u Rwanda mu rwobo we. Ngo rwari rugiye kugwamo noneho habye Kagame waje ngira ngo uyarukuyemo uyasanze kubera jenoside ngo they started from scratch. Nta kintu cyariho amateka burya naho ahera mu Rwanda niyo mpamvu batigisha amateka. Noneho imunsi ikintu cya mbere nibaza I think ku bijyanye n'aho baza bakadukura there is no doubt niba atari n'urwobo n'ikintu gisa mu rwobo byo ntawabi ariko ikibazo uyu munsi twibaza buriya baba bari kutujyana he noneho niba tuvanye mu rwobo batujyana he. Ya ni ukuri. Noneho rero aho hantu batujyana rero niho umuntu aho batujyana niwe nta handi bica umuntu bagashaka ngo tubyemere niba tutabyemeye ako siyo wemeye ko umuntu ajya kwica mugenzi wawe mwakoranye mwabanye harya umbwira ko harimo kukujyana he aza kwihorera. Ntabwo mbiza ariko niba bimwe babanyarwanda nabo ngo iyo ruri kurya abandi ntabwo akenshi nawe ruba ari urwo kugira ngo rukureke. Uyu munsi munyemerere ndumva ndashimira cyane ubutwari umuryango wa Karegeya wagize ko kugira ngo twemerere igikorwa nk'iki ngiki cyo kumwibuka. Mu Rwanda tugeze ahantu noneho bamara kwicira umuntu noneho bakazanamukoresha kugira ngo avuge ngo tunyuzwe n'ibisobanuro twahawe by'ukuntu umuntu wacu yishwe. Ntabwo ndumva ukuntu umuntu ibyo bisana ukuntu yishwe uburyo yishwemo ngo tunyuzwe n'ibisi. Ok, bavuga ngo ukuntu yapfuye ubwo ni ukuvuga ngo ikinamico bise kwica gupfa kwe kugira ngo abari ryo mwemera no mu byumva mutari ko byaratunyuze tu. Icyo ngicyo rero ngatekereza yuko ni igihe tugezemo cyo kugira ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ahita tugere igihe twumve ko tubirambiwe cyane cyangwa se hagire n'ibikorwa dukora kuko bigaragaza yuko twabirambiwe. Uyu munsi rero navuga yuko mama Poshia n'abana n'ukuri twebwe nk'abanyarwanda wenda njyewe ku giti cyanjye n'abanyarwanda wenda bo twagiye tuganira ari abari mu Rwanda cyangwa se n'abari aha ngaha turabashimira iki gikorwa mwatwemere cyo kuba twakwibuka Karegeya. Navuga ngo hari indirimbo bashyizeho ya rugamba yiriya ndirimbo yitwa ngo nime na gitero hari aho agera akavuga ngo nta ntwari ihora mu nzu.
ngo ahubwo ngo ikere itabaro no kuvuga ngo yagiye ku itabaro ishobora gutabaruka ariko ishobora no kuberayo igitambo karegeya yabaye igitambo aba igitambo cyo guharanira yuko abantu batanga ibitekerezo byubaka uyu munsi wa none niba karegeya atagihari n'ukuri turashimira mama poshi yakubabasha kudufasha kugira ngo kuduhure najyaga mbyumva ntabwo ndi umusirikare njyewe ngo ni ukuvuga ko n'umugore wanjye atari umusirikare ariko ngo mu basirikare buriya ngo umugore ngo yari umugabo ngo yabaga ari koroneli naye mwe arabyumvise mama poshi nawe afite shiba ni ukuvuga muyandi magambo iranga yuko twahita uko ariko kose ari kuri hejuru iyo umuntu ari intwari burya ashakana n'intwari kandi iyo babyaye babyara intwari so ni ukuvuga ngo ku munsi wa none ahangaha ikivi karegeya aho yaba aragisize aho byaba byaragize gute ariko kuri aba bana kuri mwebwe no gukomeza urwo rugamba nk'uko wavugaga Imana ibaho umugisha twese turanezerwa iyo tubonye abana barize bakagraduatinga ukabona bameze neza ibyo ngibyo ni insinzi kandi kitwereka ngo icyo karegeya atashoboye abana bazagishobora bazagikora so Imana ibaho umugisha ubwo n'ubutwari ibyo byose turashaka urwanda rutuma tuzatera intambwe tukavana hamwe akagira ahandi hantu tugera ninjoro nahoze gasake yavuze ikintu nacyo numva gitekerejeho ubusanzwe izina ryanjye nitwa mwene data iyo najyaga mu nsengero bakamvuga aho baravugaga ngo mwene data tugere humva biri weird ariko mumva niko barimo kumvuga gasake nawe ninjoro arimo kumvugaho aravuga ngo ndi umucika cumi kabiri ngo niba ngo ari ubugira kabiri ngo niba ari yavuze mu buryo nk'ubwo ngubwo yes nacitse ku icumi mfite imyaka cumi n'icyenda ubwo mvuze ngo mvuge ngo abarinciyeho cyangwa abandokoye nageze igihe cyo kubahunga umwana wacu muto Nowa afite amezi cumi n'icyenda burya bibiliya hari ahantu ivuga ikavuga ibihe bizaba ari bibi ikava ngo muri icyo gihe ku muntu uzaba agowe kugira ngo ni abagore bazaba barimo konsa cya birakomeye kuko umwana uburyo umwana ni umwana hari igihe akenera kurira ahantu ubundi umuntu atakaba yaririra ariko ibi ndimo kuvuga hari ibitekerezo byinshi bikuza mu kwibaza utari ubundi impamvu yabyo ni iyi abadamu buriya abadamu ni abantu beza cyane hari n'ibikorwa bakora by'ubutwari nka kuriya mama poshi abavuga byo kurera abana sometimes madamu akakubwira story nk'iyo ngiyo udahari mutari kumwe akakubwira buryo ki bimeze ngira umwana ageze ahantu ararira kandi ariho hantu yagombaga guceceka cyane akavuga ati amateka ameze gutya avana u Rwanda mu rwobo avana u Rwanda mu buhunzi akongera akarusubiza mu buhunzi ni amateka nyabaki ni amateka ameze gute and all those guys now they think they deserve credit for what they have done a couple of decades ago kugira ngo duhore tuvuga ngo baradukije ngo baradukijije njye ni imana yankijije reka uzagira umuntu uzake ni imana kugeza ku munsi wa none ahangaha niyo nzakira bugufi ku bindi bisigayeho thank you iyo baba barankijije ngira ngo uyu munsi wa none ntabwo tuba dusanga yuko uvuga ibintu nabo bemera ko ari ukuri kandi barangiza ngo noneho bumve yuko mutakibashije kubana mu gihugu
nibo mubabo hari wabenshi yazaga kwi kureka mbwirika undi byo bavuze byose n'ukuri ariko ikibazo nakuba bifuka nakugumbaga kubivuga ariko muri n'ukuri president twese ni tubizi n'ese twiko duceceka so ariko none uko kwa bivuze none se yes you agree with me I've said that truth but again you say I don't deserve like you know to be around ko bera iko navuze ibintu nabonaga yuko ari ukuri so ariko wabitekerezaho kavuga ngo ni ikibazo cy'igihugu cyangwa se cyayo mateka twongera tukabona yisubiye ariko byagombaga kuzagera igihe bigahagarara nkotanye mu byukuri ngewe I've given them credit to some extent havuga ngo they have done this and this mumva yuko ari ikintu ndimo kubashimira hakongeraho mvuga nti no actually this is too much aba bantu baragaya abantu ngo bakoze genocide kandi bakoze genocide mu bigihe igihugu cyari kiri mu bihe by'intambara ukavuga uti bibihe koko ni bihe bakoze genocide ariko ni genocide mu ntambara bagira ibihe byo kumena amaraso kugiye tubona yuko igihugu cyakabaye kiri mu bihe bita ngo ni ibihe by'amahoro none si ibyo ngibyo byo barabyita iki donc ibyo tubirenza amaso tuvuge ngo bari abakoze genocide duhore tubashyiraho icyaha noneho bitwa bitabera ubuzira herezo kandi ibyo turimo kubona barimo gukora nabo n'andi mahano sicyo ngicyo rero kumva yuko ni bene cya kintu abantu bagomba kugira igihe bakavuga ngo no ibi nabyo ntabwo tubyemeye kubera yuko ntabwo ari byo yamamvu uyu munsi ntabwo tuzajya twamagana ubwicanyi bwakozwe n'interahamwe ngo nitugera ku bukorwa haryo baba gukora niba ni ntore ni nyini naso ziranyuwe ako whoever is doing it niba ngo ari ntore niba ngo ari demari niba ari sinzi ngo ninde ariko ubikora wese nawe tuzamushakira izina abantu bemeranyaho so nzi ko muri abo bose mvuze harimo abantu beza muri izo ntera hamwe muri izo ntore hamwe ntore muri izo hotanyi harimo benshi beza ngewe uyu munsi wa none mvuga nzi kandi nshobora kuvuga ngo thank you for this and this so they are still there and we need them so abo rwose ni kiza nacyo kukibuka reka mvuge ku kantu gatoya wenda amakuru y'ibintu biba birimo kubaho hari ikintu bitwigisha uyu munsi wa none hari ikibazo kirimo kuvuga ngo kimpunzi impunzi barimo kubwira kujya mu Rwanda zitumuramba barire mwanambo ntabwo nshura ngiye kujyayo kera turi abanyeshuri hari igihe twajyaga tugira twagezemo cyo ukumva ushaka kugira ngo ushake umugeni ukajya gusura umukobwa wabona amafaranga ya bursu ukamugurira ugakora ibintu byinshi kugira ngo uzagere igihe umubwira utari ko nifuzaga ko ukamubwira ijambo iyo yakwangaga baravugaga ngo yaguteye indobo uyu munsi impunzi zateye indobo u Rwanda ku manywa y'ihangu ntabwo ujya igihugu umuntu ahungiramo ntabwo byabaye ubundi twebwe kuri icyo gihe cyacu iyo umukobwa yakwangaga baravuga ati ariko ashobora kuba ari ikintu amura yaba ari umukobwa ukunda abasore wubakitse ukuntu ukeneye ibigango ukagenda ukajya uterura ibyuma cyangwa waba uri muri Amerika ugaterura amakarito noneho ukazasubirayo wenda noneho this time ugaragara mu buryo yumva ashaka u Rwanda niba rushaka baruhungiramo narwo hari icyo rugomba gukora rwagira ibyo rukosora noneho abantu bakavuga ati cya gihugu gihindutse igihugu cyo guhungiramo so nta kibazo umuntu ashobora kuba yajyayo ariko ngatekereza ko uko bimeze ku munsi wa none ahangaha nabo buriya hari amakuru baba barumvise bakamenya yuko igihugu barimo kubabwira guhungiramo ari igihugu gikurikirana umwenegihugu wacyo wagihunze kikajya kumutsinda mu mahanga ntabwo wava mu mahanga ngo uhungire muri icyo gihugu ntabwo bishoboka buriya nabo babaga bazi yuko nubwo barimo kubinginga ngo baranke amadolari bagende rwose bahungire mu Rwanda bakamenya bati no kiriya ni igihugu ibyo ari byo byose ushobora kugeramo n'impamba wari witwaje ukayibura kuko bazi bibera iwacu yuko abantu batangishwa imisoro y'agahato kandi ya hato na hato ngo bayishyire mu bigega batazi icyo bibamariye cyangwa se bayishyire muri icyo cyama kibahekura noneho bakavuga ati ariko se ahantu waba ugiye kumara iki reka ayo makuru nabo barayamenya akoze twebwe kukiduhunga tukaza ahangaha nawe rega iyo uhunga erega hari ibihugu tutajyamo
kandi washoboraga kuba wabijyamo no kuvuga ngo ujya mu gihugu yes ujya mu gihugu kubera yuko hari ikintu kiriyo kitari iwanyu kumbwira no nguvuye muri Eritrea nguhungiye mu Rwanda nguvuye muri Sudan nguhungiye mu Rwanda basubwe gute ubuse niba basomaho gakeya ntibazi ko natwe twahunze mbese barumva duhunga dusetse nabo bazi ubwenge ntabwo abahihibikanya ngo babibagukundire nabo bazi yuko aho hantu atari ahantu ho guhungirwa bazi yuko ari igihugu umuntu avugamo agafungwa kandi agafungirwa ahantu bo bagereranya n'umuriro nibura hari n'ikindi bavuga batari ku iki gihugu turimo cya Israel nibura aho turacyafite uburenganzira bwo kuba twakwigaragambya bazi yuko iwacu imyigaragambyo iremewe iremewe ariko yemewe ryari igihe murimo kwigaragambya mushyigikiye leta mwamagana abanyamahanga iyo ngiyo niyo yemewe mukigaya muti twanze abafaransa icyo gihe murajya mu muhanda polisi zibarindira umutekano n'abadage n'abandi uwo mushatse wese apfa kuba bangamiye leta ariko se ni ryari bazajya mu muhanda bagira ngo bereke leta ibabangamiye bariya barabizi muri Israel babashije kwigaragambya bazaze mu Rwanda bibeshye n'umunyarwanda ntigaragambya uraza umunyayitura yanguje kwigaragambya i Kigali icyo ngicyo rero gifite icyo kitwigisha ku munsi wa none nk'abanyarwanda kuko ni impunzi z'abanyafurika zirimo gutinya guhungira mu gihugu kiyoborwa nande na chairman wa African Union ariko bakavuga atahantu nta muntu wahikorereza icyo numva navuga none ahangaha ni uko mbere na mbere yo kugira ngo dushake kugira ngo abanyamahanga bahungire iwacu tukwiye kubanza kubaka ubuyobozi cyangwa se ubutegetsi abanyarwanda ubwabo bibonamo abanyarwanda bakumva aho hantu harabishimiye barahishimiye barumva bakumva barashaka guhawa kandi ubwo ngubwo buzaba ari ubutegetsi butuma abanyarwanda basangira ijambo ibitekerezo bidasa abantu babone yuko ari bwo bukiri igihugu gifite icyo gihe abafite ibitekerezo twumva dushaka bazajya bavuga ariko n'abafite ibitekerezo wenda twumva twafata nk'aho ari iby'abasazi tubareke bavuge twibuke ko mu kinyarwanda bavuga ngo n'umusazi arasara akagwa ku ijambo kambabazi ubundi iyo mvugo muzi ko yaje ntabwo muzi ijambo umusazi yareguyeho reka ndibabwire umusazi ukuntu yari yavuze ngo aho kuba intwari ibwami nahaba umusazi ngo kuba intwari ibwami kuki nahaba umusazi kuki yavuze ayo magambo uwo musazi yitwaga Rwugamo ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka noneho icyo gihe umuhungu wa Yuhi Mazimpaka witwa Nyarwaya yari yagiye atera i Burundi atabarukana iminyago aza yatsinze ibintu byagenze neza ariko yakoze ikosa ko yagiye atasabye umwami ikibari cyo kugira ngo ajye gutera aje umwami aramwamagana aramuca Nyarwaya nyine aragenda arahunga noneho Rwugamo abibunyagwa mu kantu nubwo yari umusazi noneho aravuga ati ariko tinyagasane atari ikintu nshaka kukubwira ati kandi rwose mubinyemereye nakikubwira nkwicaye ku bibero ahubwo yari umusazi uri fani umwami aravuga ati tsuke ngwi araza yicara amaze kwicara ku bibero of course kuko yari ku bibero by'umwami bamuhereza inzoga y'ubuki amaze atangiye kuyinywa noneho aravuga ijambo aravuga ati nyagasani aho kuba intwari ibwami nahawe umusazi ati ubonye Nyarwaya wateye agatahukana iminyago aba ari kwangara yewe Rwugamo rw'umusazi yicaye ku bibero by'umwami igikomeye ni uko uyu munsi tuvuga abarwaniye u Rwanda
nabaharaniye uburenganzira bwo kugira ngo abantu bavuge ibyo batekereza hari abapfuye kandi benshi burya tutuzi bake hapfuye benshi urebye ahangaha hari madamu wa Karegeya ariko hari madamu wa Ruzindana yes nawe yarapfuye umugabo yari umugabo warwaniye u Rwanda ariko bene abo ngabo iyo ni kategori imwe hari kategori y'abapfuye hakaba n'abandi of course munsi bari muri wa munyururu burya umunyururu ni ikintu kibi umuntu agera abantu bakanamwibagirwa it's unfortunate ariko nuko tumeze umuntu abantu bakamwibagirwa bakumva baramuvuze bihagije so it's too much nta cyahindutse then life goes on as if nta kintu cyabaye ariko icyo ugasanga ni ikibazo hakaba n'abandi bakurikiye banyarwaya bagahunga bakagiye iyo ngiyo kubera yuko nyine babona yuko mu Rwanda bitaribuze gukunda bitewe n'ikibazo nk'icyo cyose uyu munsi ndavuga ngo ahari wenda abari ku bibero by'ibwami niba babasha kutwumva uko waba warabigezeho kose nushaka kuba warabigezeho uri umusazi turabinyinga ngo basaze bakaga ku ijambo bakaga ku ijambo noneho wenda Il y a un peu de temps. Niba bari warakaye uwambara imyaka ingumye ukarakaruka rakara unagenda sare ku ijambo amoze atari ko bari abantu mwabanye ku rugamba mukaba mwara rwananye bari abarugikana bari ababyabagamba bari abarusagara ubuse bazaguma mu buraziro kuhe none unavuze mushayidi ega twavuga sahubwo twavanga ko baba bari bari benshi cyane none icyo gicyo ngatekereza yuko Bina wawa sasa trawa chini. Wangu nuzasa. Akagwa ku ijambo. Ijambo rivuga ubutabera rikavuga ubwiyunge n'ubworoherane. Akabasha kurimubwira hari wenda ryamugera mu matwi akavuga ati ariko uziko bya bintu ntabwo bivugirwa imari Amerika gusa n'i Kigali batangiye kubimbwira. Iriga ibwami bagira amatwi. Niyo mpamvu nyarwaya. Sorry nako mazimpaka. Kintu kiza cyane yakoze yumviye rwugamo yumvira umusazi amenya ko umusazi yari afite point arivuguruza umuhungu aragaruka nyarwaya aragaruka kuko yari kuko umusazi yari yasaze ariko agwa ku ijambo niyo mpamvu na n'uyu munsi nkeka yo kwiyumvuga abanyarwanda bayikomeje no kubera yuko bumvaga yuko hari ikintu kirimo umunsi rero icyo navuga nuko ubutegetsi abanyarwanda bibonamo kandi dukeneye ni ubutegetsi buzajya bubasha gushimwa igihe bwakozwe neza ariko igihe bwanakoze nabi abantu babunenga ntibitume biza kuba impamvu yo kugira ngo bubahutaze icyo ngicyo numva njye aricyo dukeneye cyane ko kera abanyarwanda hari imvugo bakunze kuvuga ngo abasore ngo bigeze kugira umukobwa bagira ngo bamunenge barebe ko yakwikosora ngo baramaze atari ko bamukobwa we kubera icyo ushira isoni nayo ngo arabarira akumva nshize mwa buhungu uyu munsi uragenda ukabwira ubutegetsi utari ko urimo kuvutsa abantu uburenganzira bwabo abantu bari bakwiye kugira uburenganzira bwo kuvuga abantu bari bakwiye kugira uburenganzira bwo kubaho abantu bakagira uburenganzira ukababwira uburenganzira yari bakeneye none icyo bakoze kugira ngo bumve ko icyo warubabwiye cyari ikintu cy'ukuri bakavuga tukereka nawe tuze tugute muri yombi ugende ujye gufunga ujye kota umuriro cyangwa se mu yandi magambo nawe tugukurikiza abandi cyangwa nyine ibyo bakora namwe murabizi umuntu wese yabona izina yabasha kuba yabyita icyo gihe mu by'ukuri icyo baba bakoze baberekanye ko bababwira ukuri bakumvise ariko batashakaga kugira ngo bumve kwa kuri urimo kubabwira uyu munsi rero ndumva yuko hari ikintu ntekereza yuko dukwiye gukora kugira ngo igihugu cyacu kigere aho twifuza ko cyagera
natangiye mvuga ibijyanye n'umuriro ariko burya mwese wenda mwamubizi imiriro iba mu buryo bubiri ukurikije ibyo abantu bagiye bamenya tugitangira wenda no kumva turi n'abana hari umuriro uzima akabaho n'umuriro utazima nteka ko umuriro turimo kuvuga cyangwa se nabo bavuga uri mu Rwanda n'umuriro uzima ntabwo ari umuriro ndavuga ko ari umuriro uzima kubera ko ibyo turimo kuvuga byose bene ubwo bwicanyi ndakeka ko ari ikintu abantu barwanya none ugasanga tubasha gutura mu gihugu bene cya kindi umuntu yabyariramo umwana akizera ko ababyeyi bamubyaye bazamurira kandi bababyeyi bakazasaza neza bagapfa nk'uko abandi bapfa atari impfu zishyigikiwe na leta kugira ngo iyo leta ibe yakwambura abo bantu ubuzima n'umuriro uzima kubera ko nemera yuko biriya turimo kuvuga bijyanye no gucuza abantu ibyabo n'ibi n'abantu babasha kuba barwanya ari ibyo kubiba bakoresheje amayeri nk'ayo yose biriya byamunara byanyirarureshwa n'ibintu by'imisoro n'ibindi nk'ibyo ngibyo bidafite ishingiro bishingiye gusa wenda kubera icyo umuntu yavuze ibyo n'ibi n'abantu barwanya twumvisa n'indirimbo nyinshi cyane za rugamba mu ndirimbo zafitemo indirimbo imwe ivuga ngo inda nini ngo muyima amayira nteka ko hari igihe dukeneye mu Rwanda abantu bazajya baririmba indirimbo nk'iyo bakumva yuko nta mpamvu y'inda nini abantu bakwiriye kurya bike kandi bakabasha gusangira kugira ngo babashe kubana mu gihugu navuga rero yuko ntatinze cyane ndetse nashoje none ahangaha navuga ko kuzimya uwo muriro twese bitureba numva ari cyo narangiriza ndavuga ngo twese biratureba kuko Bibiliya hari ijambo ivuga ngo birashoboka ko umuntu yararira ngo ariko bwake mu gitondo ngo impundu zikavuga izo mpundu nizo nifuriza abanyarwanda igitondo kiza nk'icyo ngicyo nicyo mwese mbifuriza kandi muri icyo gitondo ntabwo tuzaba turi Boston tuzaba turi Kigali.